Ndakuramukije amahoro y'Imana n'abane nawe nshuti mukundwa, ndizera ko uguwe neza. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Nk'uko bisanzwe ni muri wa mwanya w'ikiganiro ibanga ry'ubutsinzi tugarutsemwo. Ni munyemerere dusangire ijambo ry'Imana. Mbanje kuguha ikaze muri iki kiganiro, wowe dukurikiranye ahantu uherereye hose, wumve kuko tuguhaye ikaze kandi ugize neza kugurura iyi video. Ndagushimiye nawe wamaze gukora subscribe kuri iyi channel. Imana iguhe umugisha, nawe utarayikoraho wayikoraho kugira ngo dukomeze twubake umuryango wagutse wa Nazareti Ministries. Imana iguhe umugisha ko ugiye kubikora, ubundi ibi biganiro ukajya ubisangiza inshuti zawe bikugezeho. Yesu akumere umugisha. Tugiye kuganira ijambo Imana dushyize ku mutima. Zaburi y'124 haravuze ngo, iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, abari kw'Abisiraheli bavuga none, iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima, ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, amazi aba yaraturengeye rwose, isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu, amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu. Uwiteka ahimbazwe, utadutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo yabo. Ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'abagoyi. Ikigoyi kiracitse, natwe tuvuyemo turakira. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Uwiteka ashimwe utemeye kugutanga mu maboko y'abakwanga, mu maboko y'abakurwanya. Uwiteka ashimwe utemeye kugukuraho amaboko. Uwiteka ashimwe we warinze ubugingo bwawe. Uwiteka ashimwe we wakurwaniriye. Uwiteka ashimwe we wagucinguriye imiryango. Uwiteka ashimwe we ukiguhaye umwuka uhumeka w'abazima. Uwiteka ashimwe we ukirinze umuryango wawe. Uwiteka ashimwe we ukikubereye maso. Uwiteka ashimwe we wakuzigamiye ubugingo ndetse akazigama n'umubiri wawe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Aya ni amagambo Dawidi yavuze, aravuga ngo Imana ishimwe, ikigoyi kiracitse, tuvuyemo turi bazima. Imana ihabwa icyubahiro. Arongera avuga ngo abari kw'Abisiraheli bavuga, ni ukuvuga iki? Agakiza kavuye muri Isiraheli karambuka kagera no mu banyamahanga. Ni ukuvuga ngo natwe tugereranyijwe n'abo ngabo. Uwiteka ashimwe we waturinze. Uwiteka ashimwe we wakugaburiye. Uwiteka ashimwe we wakuhaye urubyaro. Uwiteka ashimwe we wakubakiye. Uwiteka burya ntabwo ari ubuhanga bwawe, burya kuba uri mu rugo rwawe ntabwo ari ubuhanga bwawe, si uko hatari abo zananiye, ahubwo ni ukuboko kw'Imana kugihagaze ku buzima bwawe, kugihagaze ku rugo rwawe. Uwiteka ashimwe wowe waguhaye abana. Burya bivuze ngo baturutse ku Uwiteka, ntabwo ari ubuhanga bwawe. Uwiteka ashimwe we waguhaye akazi, kuko hari abatagafite, ntabwo ari ubuhanga bwawe. Uwiteka ashimwe. Uwiteka ashimwe we waguhaye iyo nzu yubamo, kuko hari abatazifite. Uwiteka ashimwe we waguhaye iyo modoka wigendamo, kuko hari abagenda n'amaguru. Uwiteka ashimwe we waguhaye umwuka w'abazima, kuko hari abageze muri koma. Uwiteka ashimwe we ukiguhaye kuba uri muzima utarwaye, kuko hari abarwaye. Uwiteka nashimwe. Tarasili eno lakotaya bininga ya zando meni horia. Imana nishimwe wa mubyeyi we. Imana nishimwe yo itemeye kugwa kuri iryo seta. Imana nishimwe yo itemeye kugwa muri iyo operasiyo yo uherutse gukorerwa. Imana nishimwe kuko hari abagiyeho bayigwaho. Imana nishimwe
ndagira ngo nkubwire ngo ukwiye gushima Imana. Niryo jambo nshaka kukubwira, niyo message nguzaniye. Imana yambwiye ngo nze nkubwire ngo ushime Imana. Wibirebera Imana mu byo itarakora, rebera Imana mu byo yakoze, rebera Imana mu byo imaze gukora, rebera Imana mu byo yagukoreye, maze uyizamurire icyubahiro uvuga ngo Imana ishimwe. Imana ishimwe kuko yakurinze amaboko y'ababi. Imana ishimwe yakurinze amaboko ya Satani. Imana ishimwe yakurinze amaboko ya Sekibi. Imana ishimwe yakurwaniriye. Imana ishimwe ubyutse uri muzima. Imana ishimwe amaguru yawe naramugara. Imana ishimwe uherutse gukora agasida ntiwapfa. Imana ishimwe uherutse kujya kwa muganga vayo uri muzima. Hari abajyayo ntibave yari bazima bagacishwa muri moroge. Imana nishimwe. Imana nishimwe yarakurwaniriye. Imana nishimwe yaragutabaye. Imana nishimwe yaguhaye ibyo kurya. Imana nishimwe yaguhaye abana. Imana nishimwe abana bawe barangije kwiga. Imana nishimwe yaguhaye abakwe. Imana nishimwe yaguhaye bakazana. Imana nishimwe yaguhaye abuzukuru. Oh la kosa yaho. Imana nishimwe yaguhaye abuzukuru. Imana nishimwe. Imana nishimwe. Uwiteka ashimwe, we utemeye kudutanga mu maboko y'abaturwanya. Uwiteka nashimwe, we waturwaniriye. Uwiteka nashimwe, we waturinze. Uwiteka nashimwe, we uteguye imitego tukaba tuvuyemo turi bazima. Uwiteka nashimwe. Mana nishimwe yo yagucinguriye imiryango, wisanze muri ayo mahanga. Ntabwo ari imbaraga zawe, wisanze muri ibyo bihugu, ntabwo ari imbaraga zawe. Imana nishimwe. Zamurira Imana amaboko, ubwira Imana ngo Mana ndagushimira. Nurebera Imana mu byo imaze gukora, uraza kubona n'ibyo itarakora byakozwe. Rebera Imana mu byo yamaze gukora, uraza kubona n'ibindi yabikoze. Shima Imana nshuti y'umusaraba. Iki ni igihe cyo gushima Imana. Iki ni igihe cyo gushima Imana. Mana yarimbwiye ngo nze nkubwire ushima Imana. Imitego irayiteguye. Mana yagutegura imitego y'abarozi. Ntabwo wahitanywe n'abarozi. Mana yateguye imitego. Imana ihabwa icubahiro. Data ndagushimira kubwira ijambo nirihekezwe n'imbaraga zawe. Umwana wawe wese uryakire rigira icyo rikoze mu bugingo bwe mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa bwohereza inshuti zawe, ni wabikora. Imana iraguha umugisha. Shalom shalom.